Muraho neza abakunzi ba filime My Daughter, twongeye kubifuriza kugira ibihe byiza kandi twizera ko aho mudukurikiye muherereye hose Imana ikomeje kubarinda, ibyo mukora byose, ubuzima bwanyu, ibikorwa byanyu, twizera ko ibyo byose bikomeje kugenda neza. Kandi niba hari n'abo bitagenda neza, tubifurije gukomeza kwihangana, bitagenda neza byose biraza kongera kugenda neza kubera Imana. Muri filime yacu My Daughter, wa mugabo ngo ni Nkuranga wagambaniye murumuna we Hunter, ku munota wa nyuma nibwo abonye ko yagambaniye Hunter, nawe bari kumugambanira. Ibintu bibaye kuri uyu mugabo ngo ni Nkuranga biragoye kubyumva kandi biteye agahinda. Uyu mugabo isi ikomeje kumwikaragiraho ikamufungiraho amaferi, aho ibibazo byose bikomeje kumuhurira ku mutwe nyuma y'uko gereza ikomeje kumukaranga. Uyu mugabo ngo ni Nkuranga yabonye ko hatagize igikorwa, hatagize igihinduka, araza kuba yafungwa akazasazira muri gereza kubera kugambanira murumuna we Hunter. Atangira gutekereza ko agiye gushaka abavoka cyangwa se abunganizi mu by'amategeko bari buze kuba bamufasha kumuburanira agafungurwa cyangwa se bakamugabanyiriza ibihano. Nkuranga akimara gutekereza gutya, yatekereje ko hari imitungo yandikishije kuri musaza w'uyu mugore ngo ni Michel, aho Nkuranga yari yarizeye uyu mugore we ngo ni Michel 100%, ariko ku munota wa nyuma akaba abashije kuba yamwigarika. Uyu mugabo ngo ni Nkuranga yaragiye afata imitungo ayandikisha kuri musaza w'uyu mugore ngo ni Michel, kugira ngo batazakora iperereza bakamenya ko uyu mugabo ngo ni Nkuranga ariwe wagambaniye murumuna we Hunter, naho kumbe ni ubugambanyi ari gukorerwa, ni umutego bari kumutega. Aho uyu mugabo ngo ni Nkuranga umutego babashije kuba bamutega, kuwikuramo biraza kuba byamugora. Uyu mugabo ngo ni Nkuranga yaragiye afata imitungo ye, akimara kuyandikisha kuri uyu musaza w'uyu mugore ngo ni Michel, Nkuranga yabyibutse abona ko ariho honyine ashobora kuba yakura amafaranga kugira ngo abone ayo kwishura abavoka cyangwa se abunganizi mu by'amategeko bamufashe kumuburanira afungurwe, ubundi ibintu byose bikomeze kugenda neza. Akigera k'uyu mugore ngo ni Michel, akimubwira ko agomba guhamagara musaza we kugira ngo babe bagurisha imitungo bamwandikishijeho babone amafaranga yo kubafasha gukemura ibi bibazo barimo, uyu mugore ngo ni Michel adatindiganyije yatangiye abesha uyu mugabo ngo ni Nkuranga ko musaza we atari mu Rwanda ahubwo yagiye Dubayi. Bigeze nyuma uyu mugore ngo ni Michel abashije kuba yavugisha ukuri. Uyu mugabo ngo ni Nkuranga bagerageje kumubwiza inane na rimwe, aribyo bitumye amenya ko yagambaniye Hunter, naho kumbe nawe bari kumugambanira. Uyu Michel avuze ko imitungo yamaze kugera mu biganza bye, imitungo yose Nkuranga yandikishije kuri musaza we yamaze kuba iya Michel 100%, aho Michel na Nkuranga rugeretse. Michel akomeje kugaragaza ko ari umugome mubi cyane kurusha na Isabella. Nkuranga akomeje kubura byose nk'ingata imennye. Iyi mitungo yose uyu mugore ngo ni Michel yashakaga ko bagambanira Hunter bakayimwambura, harimo inzu, harimo n'imodoka. Uyu mugore ngo ni Michel yashakaga kugira ngo igere mu biganza bye, hanyuma n'uyu mugabo ngo ni Nkuranga atazigera ayigiraho uburenganzira n'umunsi n'umwe. Guys, baravuga ngo akebo kajya iwa mugarura. Uyu mugabo ngo ni Nkuranga bahinduye nk'injiji itagira ubwenge, akembera kugambanira murumuna we Hunter, bikomeje kumugiraho ingaruka zikomeye cyane, aho Michel akomeje kumwereka ko ari umunyamujyi, akomeje kumuha ikosora rikomeye cyane. Uyu mugabo ngo ni Nkuranga agiye guhera muri gereza, ibyakabashije kuba byamufasha byose uyu mugore ngo ni Michel yamaze kubigira ibye. Gusa nanone uyu mugore ngo ni Michel nubwo akomeje gukina iyi mikino. Nawe Isabella muri gereza ntago amworoheye, amumereye nabi, ari gukubitwa izakabwana. Aho se abenshi ntago bakomeje gutekereza ko iyi mitungo Nkuranga yashakaga kugurisha bandikishije kuri musaza w'uyu mugore ngo ni Michel ashobora kuba ari iya Hunter? Guys, kugira ngo ibyo byose ubisobanukirwe neza, umenye akantu ku kandi, reka tubanze tukwibutse gukora subscribe. Reba munsi y'iyi video gato, nimba ari ku nshuro ya mbere ugeze hano, uraza kubona ibuto ry'umukara ryanditseho subscribe, ukandeho, ufungure akazogera kuri all notification. Nubisoza ukande like. Abantu mwese mudukurikiye mukande like, ubundi muduhe ibitekerezo byanyu hasi muri comment, ubundi dukomeze kurebera hamwe iyi mikino Michel akomeje kugenda akinira kuri Nkuranga, aho Nkuranga isi ikomeje kumwiyereka, gereza ikomeje kumukaranga, akomeje kubona ko nta muntu wo kwizerwa uhari, ahubwo akwiye kuba yakifatira ibyemezo nk'umuntu w'umugabo. Uyu mugore ngo ni Michel, amagambo yamaze kuba yakivugira ko imitungo yamaze kuba iye mwayumvise. Ahubwo ikibazo gihari.